Uwo muvugo nawise nawe nkunda. Nawe nkunda nshima kandi ndatagize umubyeyi nkunda kandi unkunda. Mubyeyi nkunda kandi nshima, mfashe aka kanya ngo nkurate nkuvuge ibigwi kuko urabikwiye. Mubyeyi nkunda kandi nkunda, wanyitayeho kuva mu buto bwanjye, urandera ndakura ubwo kugeza uyu munsi. Uhagaze neza mu nshingano mubyeyi, ufatanije n'Imana isumba byose, iyo yabigennye byose mpora mbizirikana iteka. Uburere, ubupfura n'urukundo wantoje mubyeyi wanjye, nzabitoza abazankomokaho bose ndetse n'abazaza bangana bose, kuko nibyo byamfashije mu buzima bwanjye bwose. Warakoze ku bwa byose mubyeyi mwiza. Ngushimiye impano n'impanuro byawe byiza utahwemye kumpa, utitaye ku cyo ari cyo cyose cyari kuguca intege mawe mwiza. Ugahora iteka uhangayikishijwe n'ubuzima bwanjye kugira ngo bugende neza. Uri umubyeyi mwiza, uri umubyeyi utarutwa mu bandi, uri umubyeyi ubaruta bose, uri umubyeyi ukwiye ishimwe. Uri umubyeyi ukwiye ibyiza byinshi kuko urabikwiye. Uri mutarutwa, uri umubyeyi mwiza nkunda kandi nishimira kugeza uyu munsi. Sinjya nibagirwa umuruho naguteye, ugahora umfitiye igihunga, uhangayikishijwe n'imikurire yanjye. Sinigeze mbaho nk'imfubyi, wakoraga uko ushoboye kose ukirinda guhuga na gato kugira ngo hato ndahungana, ari nako unyifuriza kuzagira ubuzima bwiza bw'ejo hazaza. Ibyo byose mbifite ku mutima wanjye mubyeyi mwiza. Mvuga iki ndetse mawe nkunda, uwavuga ibyiza byawe bwakwira bugacya, kuko ni byinshi cyane wankoreye, ubigiranye urukundo rwa kibyeyi, ubupfura, ubwitange, impuhwe n'ubugwaneza mawe mwiza. Reka nsubike iyi nganzo, sinsubitse kugukunda no kugusabira, sinsubitse kuguhoza ku mutima wanjye, sinsubitse kukuzirikana iteka, sinsubitse kugutaramira mu bandi, nzasubukura ubutaha nkurate kuko urabikwiye. Mubyeyi nkunda, Rugira waguhanze ahora aguhundagazaho ibyiza byinshi, akomeza kuturindira uko bwije n'uko bukeye, akuturebeshereza ijisho ry'impuhwe ze n'urukundo, akomeza kutuzigamira mawe mwiza, aguhaze uhorane iteka. Ukomeze utwaze gitwari mu ntege nke zawe, kuko turacyagukeneye bambe mwiza. Erega ukwiye ibyiza gusa mawe mwiza, ikiruta byose usaba umugisha utagabanyije ku Mana, ngo ikomeze ikumpundagarizeho iteka mawe nkunda, maze umunsi izagukunda kuturusha izakumpera ijuru kuko warabikoreye mubyeyi mwiza. Yari umusizi utari umusinzi, yari umusizi utari umusazi, yari umusizi usiga maze basigana bagasigara basiganuza, yari umusizi wawe bisabye Imana ari ubuzima. Dawe.